Yesi, reka nsuhuze wowe wamaze gukora subscribe kuri Hakika Empire. Njye nk'uko musanzwe mubimenyereye ni teacher Mpero. Ndabanza kubiseguraho kubwo imbogamizi twagize, ntitubone uko tubagezaho video nk'uko byari bimenyerewe. Ariko rwose byatewe n'ikibazo cy'uburwayi, ngira ngo byaranakemutse rwose. Uwiteka ashimwe. Kandi namwe ndabashimiye kubwo kutwihanganira rwose. Ntago namwe mwatubereye inshuti mbi, ngira ngo nk'uko mwabibonye kuri sikirini zanyu, nacishijeho ifoto ya Clapton Kibonke cyangwa se Mugisha Emmanuel kumwe n'umugore we uwo bita Jackie, irindi zina ry'Ikinyarwanda. Rwose njyewe rirangora kurivuga bitewe n'uburyo rwose ririmo ubuhanga, ariko abenshi bamuzi ku izina rya Jackie. Ngira ngo uretse no kuba ari umugore n'umugabo, aba bantu bafitanye umubano ukabije, ndase navuga ko ni umubano uri hejuru cyane kurenza uwo twebwe dutekereza. Ngira ngo nanone nje kubabwira ku nkuru yabo muri iri joro ryakeye. Ese byari byifashe bite? Ngira ngo rwose ifaranga rirarema, cyangwa se abandi baravuga ngo aho ifaranga rikubise haroroha. Yaje kuba rero akora amateka, amateka rwose atazibagirana muri uru Rwanda. Aza kugira gutya, ahereza impano umugore we. Bari mu kirori cyo gushima no gushimira, aho n'ababyeyi be rwose bari bahabaye, aho baje no gufata ijambo. Gusa Clapton Kibonke we yaje gufata ijambo maze akomeza ataka umugore we, nibwo baje gukora ikintu kimeze nka surprise, bapfundura imodoka cyangwa se batwikura imodoka yari yamuguriye yo mu bwoko bwa Lava 4. Ngira ngo nanone usibye no kuvuga ngo ni Lava 4, nyuma yo guhabwa imodoka abantu benshi baramutse bitotomba ku mbuga nkoranyambaga, bavuga bati rwose ukoze igikorwa cy'abagabo. Ariko ntihabura na ba bandi baza bakavuga bati wasesaguye. Ariko Clapton Kibonke nawe ibwe yabyivugiye ati gusesagura, gusesagura ku mugore wawe, cyangwa se gusesagura ukorera umugore wawe ntacyo biba bitwaye, kuko hari n'abasesagura batari kubaka ingo zabo. Iyi weekend irimo amakuru agiye atandukanye. Mwabonye ko rwose Major General Sultani Makenga cyangwa se umukuru w'ingabo z'umutwe wa M23 nazo zamaze kugenda zigaragaza, ndetse zigaragara ziri kumwe na bamwe mu bakora ibikorwa by'umuryango w'abibumbye mu duce zamaze gufata. Mu yandi makuru rwose mwabibonye neza ko Bruce Melody nawe yaraye ataramiye i Burayi we na Element, aho bari bagiye gutangira igitaramo cya Shaggy. Rwose banagitangiye neza basusurutsa abari bitabiriye aho hantu. Amakuru yo nakagaruka, ariko banza ukore subscribe niba ari ubwa mbere tubanye, kugira ngo ubutaha tuzongere tubane kandi neza. Hasta la vista.